Ndi Papa Sava. Ako se kina man. Sitonde. Ako uziko igihe wahereye umuntu yajya ku muhanda akongera akagaruka. Buretse. Wowe wavuze ko unywa iki? Genda nywa ikigage. Uranywa ikigage. Wowe? Cye n'urwago. Urya usoma, urya usoma. Nta kina man. Rero murase. Ubwo rero urarasisha ukiriramo. Ikigage n'uyu. Dore ndasha tatu. Urarasisha iki ku ndasha tatu. Buretse urebe none. Buretse. Nta kibazo. Nawe urize. Buretse reba do. Reba utaza kuvuga ngo nakwibye. Kabasuka musa n'imuzanye. Aba. Banza usome. Oya buretse mbanze munogonore. Buretse ndangurwe n'umwe rwanjye. Buretse mbanze. Banze munogonore sha. Banze munogonore. Razane. Ubu urarara hese. Urarara mu gihuru. Usome nka gatatu kubera ko umuriye kenshi. Ntago na. Oya nanamurangije ariko. Ntago nabonye uko mbikontora. Nyongera kandi none nze ndase. Oya banza urye. Ongera kandi utararya se. Aho bigeze n'uwazana umwana wiga gukambakamba ubundi niwe mwakina. Kinizinga. Bari zawe. Urazirya se? Urarira mu cyana. Reka nze. Buretse urebe. Buretse urebe. Wabona ugiye gushyiramo umutwe. Arekoye. Chance ziki. Kukurasa gusa se ko ngiye kukura bivu. Guhaye. Chayija. 5 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 20. Ni kima 20. Kina. Nyine rasa. Ndamwishe. Ako shana amahirwe nyine ni yamani barebera itagihumbye. Iki gice cyago naje givovore. Do. Kangahe? Urasharinduje gufata ngo uje guca 5. Tuza nze guca 5. Ndaje amatanu. Je guca 5. Wala. Arakwishe sha. Sibyo? Arakwishe we. 5. Uretse nze mwereke. Niba yabangahe? Niba yabatanu. Fashe bangahe? Niyo urayirashe. Ni yonyine. N'umunwa ndawurasa. Reka da. Uretse. Dore ngo barazogoga. Barazimasa. Sokasha. Yego sha. Mbo. Dege yabariraga 20 nkagira ngo ni wutse. Avenze nkwereke. Angahe? Ave. 5 yangahe? Avenze. Komeza utebese. Oya ntago nteba ndamanuka ntya ngire ntya. Uca 5. Uyu muntu mumundekere sasa. Mutipa arakina. We yareka bakundekere noneho kugira nkwereke. Reka nze nkwereke. Cyo bita gukubitira umuntu mu gafuka urabizi. Uyu mutwe se nda usikurangije urimo. Arakurangije. Umutwe nta urimo. Ni arayirashe. Uretse kuramo intoki nazo nazirasa. Hari urusoro rwanjye rumwe ruguye hano. Ni arayirashe. Arantege. Saa 6. Ariko aragerayo. Ngaho. Aragerayo. Ngaho. Oya araza. Ariko reka marare. Reka marare. Wese urarara. Shama naho miseke ndarwana. Miseke urarwana se. Ninde utwite? Miseke urarwana ninde? Miseke urarwana. Izo nsigamigani ni ugupfa kuyivuga ngo nawe miseke ndarwana. Wese sizwe n'Imana se aratwite. Yegora. Cyanuza we yakomotse. Iyo nsigamigani ya miseke ndarwana yakomotse ku mugabo nyine wa hariya inyabimata. Za nyabimata urahazi za mata za miseke yabayeho. Nyaruguru hariya. Miseke yari umugabo w'umurwanyi w'umurashi witwaga Miseke nyine. Harya nyabimata si hafi ya za Nyungwera. Uraho ngaho. Wenda kugera ku Kitabi. Za mata ugenda gutyo. Habayeho w'umurwanyi hari igitero yarwanyemo yabayemo intwari cyane cyitwa cya Rwagetura. Igitero cyitwa Rwagetura. Ariko wakaba intwari hehe ku rugamba. Ariko mu rugo iwe ubutwari bukabura. Ubwo bijyanye no kubaka umuryango ntabwo ari ibyo. Erega ubutwari si ukuvuga kujya kuri pikupiku ukabukira nyine. Oya. Ahubwo kumenya uko uganira n'umugore wawe, uko muhuza ibitekerezo. We rero mu rugo yari umunyamunabi, akavuze ko iki gihe ubutwari ni ukumenya kwidebonsa. Reka izime rero iki nacyo no kwidebonsa, akantu kose karakubitaga ubushungu buraho. Umugore urushyipya, umwana urushyipya, aratera akajugunya nk'ari ku miyenzi. Nta mugore ngo yatungaga kabiri, bahukana hagiye batatu ngo barumuna be barazamubwira batari ko abagore ubukubita ubabuza bo mu Rwanda. Abagore nabo n'abanzi ku rugamba, kuri intwari ku rugamba wabaye n'intwari mu rugo. Ugatandukanya ubutwari bwa hehe bwo ku rugamba n'ubwo mu rugo, hose ukaba intwari ariko mu buryo bisobanutse. Ubwo rero uwa gatatu agiye rero, yewe Miseke aravuga ati nta wundi mugore nzongera gushaka, n'abandi bati nta n'uwakujya inyuma ntushobotse. Abaho abarashasha adashatse. Yego. Noneho bene abo baravuga bati se asaza atagira umusajisha, bati washatse umugore ugahindura imico ukisazura, ati niba mubishyigikiye mureka mbijyemo, ariko nta mugore w'inaha mu badahemuka nzongera gushaka. Ubwo yari mu badahemuka ni bene wabo hafi aho ngaho mu baturanyi, apana muri bene wabo. Bamushakira umugore wari warataye inzu nyine, nawe wenda wari warahukanye, yarabyariyeyo bimwe bita gusumbakaza. Sumbakaza no kure byari nko kureba umugore washatse urundi rugo akaruvamo akagira iyo uburushyi, noneho waza kumusaba babyitaga gusumbakaza, bitaga umusumbakaza. Noneho baramumushakira, ariko azagize ate atwite itari ya Miseke, Miseke aribombarika ati nta cyo mfa no kubona iki umugore. Abo umwana mwiza, umugore arabyara aronsa araheka, umwana aracuka. Yego. Arongera asama iki inda ya kabiri ya Miseke. None Miseke ataramudunda, reka yarabaye umwana mwiza birumvikana. Ariko noneho ngo inda igize nk'amezi atatu ngo sinzi icyo bapfuye n'umugore, kamera birazamutse ya Miseke arongera amukubise urushyi akiri umukubita. Umugore ati nkubwireho n'ikindi gihe niba batarakumbwiye subutu amufashe iki. Ubwo Miseke ahita aniga umugore aniga Miseke, amufata ingoto aramubwira ati nta rushyi nta nkoni nta ngume, aramuniga ndakushira mu wa aramuniga amukubita uwakajwiga. Iyo nayo tuzayivugaho ubutaha. Amukubitaho amaso ararerembura, amarira araza, noneho ngo atangira gutaka atatse, bati cya kigabo kirongeye bamuturanye bajya gutabara. Bageze basanga umugore yamufasha cyarambika hasi ashyira ivi kuri gahunda hariya hejuru hano, ati ntabwo mukubita ariko ndagukosora baje bati niga, arakomeza arakikamira. Noneho urajya ubona nk'abantu bakina akacu ukuntu ageraho yaba abona amuhamije akagira akajya kubita hasi ati mutabara, ati nemeye. Buriya byumvikane ko n'abaturanyi bavuze bati reka akajwi gamushyiriremo n'akaringoshyo. Oya ni Miseke bakamukandiramo n'abaturage bati banza umwe, nta wamufashije ariko umugore yaramwifashije wenyine. Urumva nyine baramufannye, atangiye kugira gutyo urufuzi rwaje amaso ngo yenda gutumbukayo, bati mwihorera arumvise azongera shyiramo imiyaga. Umugore aramwihorera ntuza Miseke agira atya ahumekera mu kwaha nk'umuserebanya. Yari yasebye nyabusa ati nawe Miseke ndarwana, ati nawe ndarwana. Noneho abandi bakavuga bati urwana icyo ukubiswe n'umugore utwite, hasi sinakubitwaga na babiri. Sema ako kantu ntabwo nari nahise nkumva umugore n'uwatwite ati nawe Miseke ndarwana ko narwanye n'abantu babiri, avuga ati Bibati karibu wabonye ko easy. Yes Irya karibu bana. Yes. Ça va ça papa? Wewe. Bili. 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 Nsabimana. Mana. Bite se niba? Nibwo karibu bana. Ntakaye. Ndatakaye. Ubu. Uratakaye. Ino. Utakaye ino. No. Inanaha. Liftinga the day sabi? Yes. Takara. Njugunya, centre. The day njugunya centre. The day nyura byatsi ta shyamba. Aba shyamba. The day aba shyamba. Ndimba byaje kugenda bitese ko numva ikinyarwanda atakivuga. Nese Ndimba amakuru bimeze bite? Ibi iki. Uru urwagwa. Urwagwa. Wagwa? Urwagwa. Wagwa? Ibyondo mu muhanda? Washyira n'urwagwa nta byondo ntawe genda. Ntabwo Ndimba aka kanya wibagiwe urwagwa. Imwa. Uru ni urwagwa. Iki. Icyo. Ndimba uri igisangana kabisa. Iki si ikigage ntabwo ukizi. Gage? Ndimba nuko nakundaga ikigage. Ihene. Ko. Pipi. Ariko noneho. Mama iri amaganga y'ihene. Akagenda. Asha Ndimba. Kutubereye mushya kabisa. Ntabwo uzi ikigage. Saba. Tema igiti. Uyu muntu noneho. Aze Ndimba. Tema. Ese ubu turi buvuge mu ruhe rurimi noneho ko bibaye ibibazo. Igiti manje. Manje. Amarira yaje yumiwe. Data we. Nese Ndimba ntabwo ikinyarwanda ukibuka? No. Warakibagiwe? Kagufi. Kavuga ikinyarwanda kagufi. Kagufi. Ikinyarwanda ni kagufi. Akabigasekwa nk'ake. Wabaga hise Ndimba? Dede, steady. Steady. Muri Amerika. Steady. Kinyarwanda no. Ni gikenya ntabwo kivuga cyane. Inywere. Gace. Njewe iki nywa. Kunywa. Ese uyu urashaka kunywa urashaka kunywa amaganga y'ihene cyangwa urashaka kunywa ibyondo? Mwebwe nywa. Numve. Ariko wumve? Wumva ibyondo, wumva amaganga. Wumva iki? Ariko zuba aka kanya urakibagiwe. Uvuga yuko ari amaganga uvuze ko ari ibyondo, none urashaka kumva iki? Ngo kumvaho. Ashaka kunywa. Koma. Oya reka digidi. Burya ngo indyarya ihimwa n'indyamirizi nanjye reka mpindura ameza. No. Na bya bigori buriya ntabwo yabirya kuko urumva amenyo nawe buriya ntabwo yano byinshi. Muranyimye. Muranyimye. Indukwimye. Reka mbabwire. Akanwa karya ntiwumve. Kavuza n'induru ntiwumve. Kanyarwanda mugufi. Kinyarwanda mugufi. Dede yijugunya centre. Liba uzomugana uci. Niyo waba ikinyarwanda waragiye ufite imyaka 3. Niyo waba ufite 15 ntabwo iyo minsi yose guza ukivuga kuri urwo rwego. Ibyumweru 3 yaragiye Cameroon ngo avuye state in America. State iba muri Amerika. Cameroon. Umva kurata. Abantu bavukiye naho muri Amerika. Bimoncora nkuko kwawe. Nubu bakiriyo baturuka ku banyarwanda batimoncora nkuko kwawe. Dore amatelefone y'igikabyo. Ukoresheje societe. Unyuzanya amatelefone 3. Amenya kurora imirwanya ari wo muco baranga. Mukareka kuruta ko ntacyo bibatwara. Fata igisha cyurya. Nta gisha cyacu twamuha. Niba uri inshuti yanjye ariko ntabwo ibyo bintu bisobanutse. Araje ngo nakayana. Ubwo mbese ngo arahageze. Ubwo se byibuze iyo unapfa no kugerageza ngo nibwo nje tukagira. Ntakaye hano none. Ngo ntakaye hano. None samupfa kumuha. Igifaransa ntukivuga neza, Icyongereza ntukivuze neza, ntabyo umuheza. Oya reka mwari kubyirwa n'iki ko nambutse igihugu. Oya wamwumvise umusaza.